Muraho mwese, uwo washaka gukurikirana video zanjye nitwa Mapendo Rosa nk'uko bisanzwe, channel yanjye ni Hoske, nkaba mushishikariza kuba wakora kuri subscribe, ugakora kuri notification kugira ngo ujye ubona ama video yanjye byoroheje. Bo. Ugakora na share, ugasharinga abandi kugira ngo bibafashe nk'uko nabo biri kugufasha. Murakoze cyane rero, mbere na mbere reka maze nshime Imana, Imana ishobora byose, Imana y'ukuri, Imana ifite imbaraga, Imana y'umukozi w'umuhanga, Imana itinda kurakara. Imana ifite imbaraga, Imana ishobora byose. Imana niyo kubahwa, Imana niyo gusengwa ibihe byose by'ubuzima bwanjye. Imana rero nisingizwe, iyo yaduhaye buri kimwe iduhereza ibiti bifite imbaraga, iduhereza ibyatsi bifite imbaraga kugira ngo bizatufashe mu bibazo byose tuzaba dufite, kuko nta kintu Imana yatwimye cyasigaye mu ijuru, byose yarabizanye hano ku isi. Ibintu byose tuzakenera yagiye kurema umuntu imushira ku isi, ariko yamaze kumuha buri kimwe cyose azakenera. Urakoze rero, ibiti mbabwira bibavura, ibiti mbabwira, ibyatsi mbabwira bifite imbaraga, byose bifite imbaraga, imbaraga zituruka ku Mana. Ntabwo mbabwira imbaraga zituruka kuri jyewe, ntabwo mbabwira imbaraga zituruka kuri ibyo biti, oya. Imbaraga mbabwira zituruka ku Mana yaremanye ibiti. N'abahanga bari mu iyi si yose barabizi ko Imana ihari. Imana ifite imbaraga, ifite ibyo yaremesheje ibiganza bye, n'ibyo bakora byose bahera ku byo Imana yaremye. Okay, reka none rero ngiye tugiye kwigira indi somo ryiza cyane by'abantu bakunda kuyora. Sibyo? Abashuti banjye bahoraga babwira ati rwose tubabarire, rwose uduhereze wa muti wo kuyobora iki. Uyu munsi rero nawuzanye, sibyo? Ndashaka tuganireho. Ndashaka kuvuga ku giti cy'ipamba. Koton. Ifite imbaraga zihambaye, uretse nzinzi kubwira. Ipamba. Wowe ufite ikibazo cyo gucuruza, abakiriya ntibaze, wowe ukeneye abakiriya. Genda ushakishe umuzi w'ipamba. Usosorore umwe, uwucemo ibice bitatu, ubifate ubizana ahantu ucururize, udushire mu byo ucuruza. Nshuti yanjye, hari igihe umuntu agira gutya akajya kuroga iseta rya mugenzi we. Abantu bose baza kukureba, ntabwo bose baba baje kukugurira. Hari abaza bakaza bakarohamo ibyo barohamo, unakosa abakiriya ukababura ukajya ukanura gutya bahasutse ibintu. Yo, hawe utapata takiriya atamuye. Fata biriya biti, imizi, uduce dutatu tw'iyo mizi y'ipamba uduseseke mu bintu, mu bicuruzwa byawe. Ibyo bicuruzwa ntabwo mbizi ibyo ari byo, bifate ubiseseke mu bicuruzwa byawe. Hanyuma baba ni nabo bagutwara amafaranga, genda ufate twa duti naberetse twaka nkaho badusutseho peteroli. Ntabwo ndashaka nsobanurira abantu, ntabwo ari uduti twarizo twose dusanzwe, ntabwo ari uduti twose dusanzwe naberetse. Ikimbabaza ntabwo mujye mumurikirana, hari umuntu ifoto gusa ahubwo akamamagara ngo yewe ngo twa duti ngo ni uduti twose umuntu atoraguye. Ngo koko nabishobora kujya mbasubiza ibibazo nk'ibyo? Mujye mumbabarira mukurikira ibyo mvuka, sibyo? Mba ndi kugira ngo mbahe ubufasha mfite namenye, sibyo? Mwebwe kunsubiza inyuma, wagenda ufate ibyo biti bitatu bishire mu bicuruzwa byawe. Genda ushake bya biti twa duti naberetse, iyo ugishizeho gutyo umwambi kiraka, kiba kimeze nk'aho kiremanywemo peteroli, gitandukanye n'ibindi biti. Cyo ni igiti kimeze nk'aho kirimo peteroli, ucomekaho gutyo umwambi kikahita cyaka, ukagira nyine hariho peteroli, sibyo? Ako gatuka gafata ukakarambika ahantu ubika amafaranga, nimba ari mu gikapu ugashiramo, babandi baza kugutwara amafaranga yawe ntabwo amafaranga agenda, babandi baza kujugunyamo ibyo bajugunyamo ahantu ukorera abakiriya ntibangere kugaruka, ntubona abakiriya. Genda ufate turiya tuzina kubwiye umuzi ukawucamo uduce dutatu, seseka
hahandi mu bicuruzwa byawe. Abakiriya ntabwo umenya ahantu baturuka. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, wowe ufite ikibazo cyo kutarambana n'umuntu. Yenda uri umugabo, umugore aragutaye, aragusize, umugore arigendeye. Bo, uri umugore, umugabo aragutaye arigendeye. Cyangwa n'uwo ari we wese, sibyo, ukeneye kagaruka mu buzima bwawe. Genda ufate umuzi w'ipamba, uwufate ucukure mu muryango w'inzu yawe uwurambikemo, uvuge. Na biriya bya mbere navuze byo kugira ngo abakiriya baze, fata ibyo biti bitatu muvande ururimi na kanyama gato kararema karica, byuvuga nawe ujya kukuroga cyangwa ukwangiza aratongera. Kumva rero nawe vuga, uvuga ibyiza, ubwira Imana, Mana ndashaka ibi, Mana ndashaka ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Ntabwo nzi ibibazo ufite, ntabwo nzi icyo wasaba Imana, biterwa n'ibyo ukeneye kwisaba. Umuntu wawe aragiye, umugabo aragutaye, umugore aragutaye, ukeneye kagaruka mu rugo muze murera abana. Fata uriya muzi, umuzi w'iki w'ipamba, uhambe mu muryango. Uruzungu rwarateye, haje amasima, amakaro, biragoye. Ariko jyewe uko mutuvuga nuko nago ngene ntumbaze ngo none se ibyo ndi kukubwira nuko bikorwa ni mu muryango, hagati mu muryango ugacukura ugahambamo ukavuga. Jyewe wa Mana Nyagasani ukabaza ugasenga, ndakwinginze Mana uyu muzi nshizemo hano ntago ari wo nizeye, nizeye wowe, ni wowe wabiremye, ni wowe washizemo imbaraga, nkeneye ko umugabo agaruka muri urugo, nkeneye ko umugabo agaruka muri urugo Mana, agaruke turerure abana. We yakwirukanga ujya kumuhereza inzaratsi n'ibikihoya, sibyo? Uyu muzi w'ipamba ufite ibintu byinshi ngiye kukubwira. Wewe uhereza umugabo we inzaratsi bireke, ntabwo ari byiza. Hari umunsi bazaguha ibimwica uhombe umugabo. Wowe mugabo nawe uhereza umugore wawe inzaratsi. N'abagabo batanga inzaratsi barazitanga, ndabizi, urumva? Bireke, ngiye kukubwira ibintu uzakora ku ipamba. Umugore wakagukunda akajya avuga ati nta wundi mugabo nigeze menya kuri iyi si nkawe, sibyo? Uwo mugabo watabikore kuriya mu muryango, uvuge ugarure umuntu wawe ushaka, ubivuge, utongere nawe uvuge, uhamagare Imana, Mana mfashe umuntu wanjye agaruke, umugabo agaruke, umugore agaruke, ibiki Mana nkeneye ibi nkeneye ibi. Uwo muntu ahita agaruka mu nzu, uwo muntu uri guhamagara aragaruka. Izo ni zo mbaraga z'Imana ndi kukubwira. Icyo kivuyeho tugiye ku kindi cya gatatu. Wowe ukeneye yenda kujya gusaba akazi, wowe ukeneye ko abantu bakumva, yenda urayobora abantu ntibakumva, ni ibibazo gusa, ni ibibazo gusa, ntiwumvikana n'abandi, barakwanga, barakuzira. Genda ujye gushaka, shaka umuzi w'ipamba ukubite umufuka. Nimba ari akazi ugiye gusaba, genda uwo muzi ufite mu mufuka wicecekeye. Ntabwo bisaba ngo uruzi rwose, wekata gace gatoya ushyire mu mufuka, uvuge ati Mana ntabwo nizeye uyu muzi w'ipamba, ahubwo nizeye imbaraga waremanye uyu muzi w'ipamba. Izo mbaraga zawe rero washizemo ndazikeneye Nyagasani. Nyagasani ndakwinginze, Nyagasani ndakwinginze, dore ngiye kujya gusaba akazi, nkiza ubushomeri, nkiza nkiza Nyagasani. Abantu bari kubona akazi, abantu bari kubona akazi, biri kunshimisha. Ugasanga umuntu arahamagaye ati umva nkubwire, ubu ngubu ntabwo nzi ukuntu nagushimira. Ndamubwira we yashima Imana. Maze imyaka 8 nta kazi mfite, gusa ngenda ndepoza, ashinzwe kudepoza, sina nahamagarwa. Nshuti yanjye, umuti uyu umwe w'ibihaza, iriya fu y'ibihaza, unapata akazi. Ibindi kukubwira ntabwo ari ubufindo, gerageza ubikore, ubone miujiza ya Mungu, urebe imbaraga z'Imana, urebe uburyo Imana idukunda, urebe uburyo Imana
yaduhaye buri kimwe ahubwo twebwe ntago twamenye ibyiza Imana yaduhaye uko urugero rwacyo niyo mpamvu Imana ikubwira ati ndabakunda urukundo rw'Imana n'igisagirane rurasendera rusendera isi rugasendera n'ikuzimu Imana rero ni urukundo impande zose wo ushaka akazi genda ushaka umuzi w'ipamba ushyira mu mufuka wendi wasenze ubwimana buri kimwe wendi nugerayo ulimwengu unasema Viingereza vya mrefu ya hivi ngo Fransi ya mrefu ya hivi batakupa kazi mbele yake sukupa mara Mungu na nguvu za Mungu ufite umuzi ufite Imana n'umuzi imbaraga Imana yaremanye nuri ya Mose wewe gusuri mu mutima mana ntabara urabizi tubiziranyeho gahunda nkeneye akazi mana rero ukuri bubigenze ntago mbizi genda ubavugiremo umva nkubwize ukuri batangira kubaza harya witwa nde ari ubabere bakubonye kugira ntibibagirwe n'izina ryawe noneho bagiriya kujya gutoranya uwo baha akazi ni wowe banoma wa mbere nongere ibi biroroshye birakora sana sampurs wejya gushaka umuzi w'iki w'ipamba hanyuma uzavuga ati mana nemeye noneho imbaraga zawe koko zirahari warazituhaye impande zose gutya imbaraga z'imana ziradukikije imbaraga z'imana ziri iruhande rwawe aho unyuze hose zirahari ahubwo nuko utazi ngo urazishakira he ahubwo ubwenge bwawe bukakohereza ubugiye kuzishakira he mu bapfumu wapfumu aba rero zanyabingi bakurura ngo zindi imbaraga zo kwa shitani biremwa baba bafite kugira bibafashe imbaraga ubu zisize mu nzira ujyayo kuri ugiye ku bapfumu inzira unyuzemo yose ibiri mu imbaraga z'Imana ahubwo nuko ubutazi ngo imbaraga z'Imana ziri he ubu ukajya kuzishakira mu muntu na bya biremwa byo kwa shitani weho ukeneye kuvuga ibintu bakumve yenda ukeneye kujya gusaba umugeni ni intambara mu uwo muryango kamata muzizi ya pamba moshe shira mu mufuka genda baraguha umugeni ati dototototo ni umuko twari dukeneye nubwo waza ufite igare nuzi ko abafamiye akunda ngo abakwe ngo babakize kamata ni muzizi ya pamba shira mu mufuka wende na migulu n'urukweto rwahengamye nugerayo mwana uyu muntu mwamenye ni nuko ababyeyi batangira kubaza umukobwa mwana uyu muntu mwamenye ni mama twaramenyanye nyine ni Imana yaduhuje nta comment mbi isohoka mu kanwa k'uwo muryango ahugiye buri muntu wese aza yo afite ikinyofura mama shenge nguvu za Mungu kupa moyo nazo imbaraga z'Imana wicaranye nazo erega reka nkubwize ukuri Imana yaturemye tunezerwe uranyumva Imana yaturemye ngo tunezerwe ntabwo yaturemye ngo ujye ujya gusaba umugeni bakwiruke ntabwo Imana yaturemye ngo nujya guhaha utahe amaboko masa ntabwo Imana yaturemye ngo ni tujye gushaka akazi tukaburi kandi ugomba gukurya ruko wakoze oya ntago ari ibyo kuko Imana ntago ari ingome ahubwo abantu bakiza abandi uburibwe bagaburira abandi uburibwe ku mbaraga bya buno buribwe mugenzi wakakugenera uburibwe ugomba kwinjiramo urikumva Imana rero yari ibizi ko hari abantu bazagenera abandi uburibwe Imana nayo itanga ibizagabanya ubwo buribwe koresha ibi ndi kuvuga shuti yanjye nta mafaranga ndi kugusaba ndi umupfumu najya mbabwira nagera ahandi ngeze ku muti original nka broke ugira ngo mbabwenge ntabwo mfite ndabufite ariko ngende gukorera imigisha sibyo Imana izampemba umunsi wanjye nzapfa nzaruhuka nzaba mfite igikorwa nzaba narakoze imirimo nzayisanga imbere yanjye gutya nzanezerwa ndabizi ndi mfite intere
mbakeneye ho mwe bindi kugira cyangwa kabire abapfumu bakora najya mbabwira umuti nkabaza nkakubwira urwayi ufata ibu ariko nagera hahandi ubujye uzabikoresha nka frena ntiwashaka ngahita shira hano nimero yanjye ngiye nimero yanjye ushaka ibirenze ibi azampamagara mira frene autanitafuta chini na yundu uranshaka nubwo muri muri Amerika uzavuga ati indwara yanjye uriya muntu yarayivuze copy paste ariko ndi kugwereza umuti kubuneza kubuntu kandi nagari wowe nyine ndi kuha n'abana bawo bazawubona nabuzukuru nabuzukuruza ni igikorwa gikomeye cyane ndi gukora rero wowe weho kubikora uvuga ngo reka ngerageze bikora ufite kwizera ibi nkubwira urabibona kwizera birarema rurimi rurarema vuga niwiye tureraho ibibi birakoma inyuma niwiye tureraho ibyiza birakujya imbere urukunyumva rero nakubwiye genda ukoreshe uriya muzi w'iki w'ipamba tia mu mufuko shira hano mufuka nimba ugiye kujya muri kope zawe zose ukeneye ko zica mu kubishaka faturi ya muzi piga mufuko wende monshe kope kama ni ya franga utapiga enku unapata pesa mbese negosiasio ubona ziba zigoranye sizi ni muri kunyu za negosiasio zigoranye sibyo za negosiasio zigoranye ukabona ati izi kope zanze gucamo ibibazo byanze gukemuka ibibazo byananiranye ndi kukubwira hanigi imigisha yawe shitani agenda akayihagararaho abambari be bakaza bakamufasha bagahagarika ibintu byawe gutya icyakakwiye kukubwihereza akamaro ikigomba kukuzamura shetara nana na kibroke abambari be bakagenda ibintu ukabona biroroshye ariko kugira ngo wenda na signature tu bayikusinye ngo amafaranga asoke cyangwa ibi bibazo birakemutse wapi kamata muzizi ya nini ya pamba genda ushake umuzi w'ipamba tia mu mufuko wambie mungu we secret yako na mungu na muzizi yako pale wendi kwa pujiyemo uragaruka uri guseka uvuga ati ko mana we nakubonye kabisa hariya byari ibintu birenze nguvu za mungu zi sasa rero wowe ugiye kuyobora ngeze sasa kuri etape ya finale ya weye mutu nataka yobora batu ariko koresha uyu muti mukuri wewe kujya kuvuga ati ndashaka kuyobora runaka nzahita mwirukana runaka imana ntabwo ikunda ibyo moshe niba wizeye ko ibyo ndi kukubwira byakozwe n'ibiganza by'imana imbaraga zirimo n'imana iyo mana ishobora kukwimubwa ubuyobozi kubera iki ufite imigambi mibisha sibyo jya ugira imigambi myiza hari abantu baba bafite performance mu kazi agakora neza ukabona nyine arabikwiye kuba yayobora pe ako ukabona bahurutuye wikanda arangiye utazi na A na Z utazi n'ibyajemo noneho ahubwo akajya kubwira ngo nyigishe tivwa birababaza nshuti yanjye wewe bakakwima kuba wayobora kandi ufite experience mu kazi kila kitu na yuo na fahamu nzuri lakini banakuletea yuma mwenye ayui A hayo atara Z kisha weye njo umpatie uburyo ugomba gukora ugasanga harimo ikintu hari uburyo umurozi agenda akajya gukubita akajya ku mupfumu kubaza ibyaha hari abantu bashinzwe kujya kubaza runaka ejo azaba iki yagerayo wakubita amazina ye n'ibiki uyu muntu uko mbona azakomera uyu muntu uko azayobora uyu muntu uko azaba umuntu ukomeye wagiye kugushakisha ibyo bintu simbishaka ndemera ngo weze 300,000 cyangwa 100,000 ngahe akemera akagura umutwe wawe nk'uwa Yohana akawusaba ku isahani bakagenda inyenyeri yawe bakajyubika ngo wa
bakayubika cyunga ukazakora ugatagangara kugira ngo igeno ryawe rizakugereho. Mama Eva, ni Yesu na Mungu, ni Yesu na Mungu. Ushobora kujya mu masengesho ugasenga ugasenga umwaka wa mbere ukarangira, ukwa kabiri ukarangira, ukwa gatatu ukarangira, waba urambiwe, waba uwo kurambirwa byoroheje ukikubura, kandi wikubura uguye noneho neza, kuko amasezerano ni meza ariko aragusha. Wewe muntu unyumva, niba Imana yaraguhaye isezerano nshuti yanjye, weho gukunda Imana kubera amasezerano, ndi kukubwiza ukuri, ni ibintu mfitiye experience. Wikunda Imana kubera amasezerano, ahubwo kunda Imana n'umutima wawe, ujye wibuka amategeko icumi y'Imana, wibuke irya mbere, kunda Imana imwe rukumbi, ntugire indi uyibangikanya, full stop. Wiyikundira kuko izakugira ministre, wiyikundira yuko izakugira umuntu ukomeye, wiyikundira ko izakugira umukire, kuko yakubwiye ati nababa niba mu byumba nabo ha nabo ko babeshya. Iyo babonye ko yenda ufite utuzi wabasigira na bibiri cya bitatu, sindi kubasebya ariko niko bimeze. Jyewe nakuze nabayeho ndakana mbona mu rugo basenga, tugira na chapelle buri kimwe, ngura nyine ngura mu byo gusenga amasengesho ibiki nibyo ngibyo bya ADPR nyine twiberaga mu bintu by'amasengesho, ndabizi pe. N'ubu ndasenga nta cyambuza gusenga, ariko ibyo mbabwira I know. Umuntu araza akakubwira akakubesha akakubwira ibyifuzo byawe, kuko ari kureba ibyo unyotewe kugira utuze akagutuzisha. Yamara kukubwira ati mbonye ubonye akazi gakomeye cyane, wayo umuyobozi w'ikigo runaka, kubera ko ariyo nyota ufite, uwo munsi uramusigira bitanu. Nimba wari ufite ibihumbi birindwi cyangwa uramuha bitanu, kuko yavuze ibintu ushaka kumva, kandi yenda ari no kukubeshya, kandi yenda ari kukubeshya nshuti yanjye. Nimba Imana ikubwiye ngo nzagukorera iki mwana wanjye, uvuga amen, ushima Imana. Ariko wihatiriza ujya gusenga ngo kujya ngo ndashaka ngo Imana ibinkorere, Imana ntago ikorera muri ibyo. Imana ikorera mu gihe cyayo cyiza kandi gikwiye, weho kwihatiriza Imana, ahubwo senga isengera Imana yawe n'umutima wawe mwiza, uyikunde ntugire indi uyibangikanya. Niyo ugira amahirwe kumva indi kukubwira ukumva ufite icyo kibazo, genda ubikoresha ufite unasenga. Ntabwo ngo utumye kuragura, ntabwo ngo ibyo nimba ibyo biti bitaratemera bitararemwe n'Imana uvuge ngo ibi nibyo kwa shitani, nimba ibyo byose nkubwire bitararemwe n'Imana uvuge ngo ibi bintu nibyo kwa shitani, sibyo. Genda ukoresha ibindi kukubwira. Imbaraga zituyemo ibi bintu ndi kukubwira byaremwe n'Imana, ukunyumva, wisengera Imana yawe, ukore ibyo ndi kukubwira. Hari urubanza ufite mu mutima, izo pamba ntibagenda iriya mu bazungu bazi ibyo bakora, bariya abantu ni abanyabwenge, ibi mvuga barabizi kurusha uko genda ivuga. Bazi imbaraga ziri mu buri kimwiti, buri biti bazi imbaraga ziri mu biti na biriya bintu by'ubwenge bakora, ugasanga bafite iterambere riri mu rwego rwo hejuru. Ni ibitangaza Imana yaremye biri ku isi gutya bigendagenda, bo kuko bafite amahirwe yo kubivumbura bakahita barema ibindi birenze, urukumva, bakongera ku mbaraga z'Imana bakahita bongeraho ubwenge bwabo kubw'ibi imbaraga z'Imana n'ibitangaza by'Imana, bakarema ibintu turebesha amaso tukavuga ati ntabwo bishoboka. Niwibwire ngo ni ibyo barema babirema babyivanyeho, bahera ku mbaraga Imana yaremye bakazamukiraho, urukumva. Rero iyo pamba baragenda bakayikorogoshora, iyo bakakuzanira imyenda ukayambara. Nupinga ibyo ndi kukubwira ntuzongere kwambara. Umwenda wose wanditseho koto ntuzongere kuwambara. Siko bimeze se? Uzaba uri kuwambarira iki? Ni ukuvuga ngo senga Imana yawe, kora ibindi kukubwira. Nimba unyumva, nimba utanyumva bireke, umunsi wanizwe ugaramye uzabikora. Cyangwa nuba unafite n'amahirwe yo kumenya ngo chano yanjye yitwa ngo iki kuko warampinze, uzampinga uri kumpinga mukanya na chano yanjye, nta nubwo uri bwibuke ko yitwa na Rose K.
noneho nuragiza kuyibagirwa tacyana aba nabateka mutwe si uko se atanabateka mutwe baba bari mu ma business aha mu ma business kera kabaye hari igihe uzahura n'umuntu akagusobanurira ibyo ndi kuvuga noneho ukabyibuka trota utazi naho cano yagiba naho ishakira utanahazi ngo ikufashe ariko abo biri gufasha baza akamaro k'ibi ndi kuvuga kurusha wowe uri kubipinga wewe rero genda ufate amababi y'iki y'ipamba sibyo amababi y'ipamba uyafate uyazane nimburi ya uri buya branding muri nane muri blender ni wowe ubizi nimburi buya sekure ni wowe ubizi noneho rero ufate ayo mababi uyanike ave magafu uzajya ufata wogemo ndi kukubwira ibi ntabwo ari ukugerageza nugira umugisha ukabona ibyo ndi kuvuga ipamba irarema weho ufite ikibazo umugore wawe ntimwumvikana urukubona urukundo ruri hagati yawe n'umugore wawe rurajegajika kirushakisha amababi y'ipamba nshuti yanjye uyakarabe uyagire gute uyakarabe usike kuriya ko nakubwiye ufata amazi uyashiremo ushiremo nubwo wabuta wabisye byasye wabigize nubwo butaranika fata rero yari bitose ushire mu mazi woge ntabwo nkubwiye iminsi irindwi ntabwo nkubwiye iminsi ingahe koga limoya tapata matokeo tapitorona weho nibwiye koga vuga yewe noza ya mazima ndakwinginze nkeneye ko umugore wanjye ankunda nkeneye ko umugore wanjye anyubaha nk'umugabo we nkeneye ko umugore wanjye mbona ko ndi umugabo umwe ku isi ugomba kuba umwe ku isi erega imbere y'umugore wawe ambone kuko ndi umwe ku isi takuya bibi aranza kwangandi bibi mumaranye imyaka cumi n'itanu aya kwita sheri ataza kwita sheri bikwaye ko ndi kumva ndi kugukumbura bibi anakosa amana naza sikia roi na pepuka unasema izi ni nguvu za Mungu umugore wawe azagenda gukunda ajya kubona uri umwe mu mubumbe biriya mujya mu kujya gushaka yewe ntabwo nkunda abantu bahereza abandi nzaratsi ntabwo mbikunda weho uragiye ngo ndi gushaka ngo guhereza umugabo inzaratsi bagukubisa ibiki iyo ngiyo ngo nimba ari ibicurama nimba ari n'ibiki ubigabura umugabo mbabarira umbwize ukuri uri umuntu cyangwa uri umurozi ugaburiye umugabo wawe agacurama sinjye yewe ibintu bibi byangiza abantu sinjye ashaka no kubimenya sinjye ashaka no kubisoma kuko ntabwo binyubaka ahubwo birambabaza mbabariza umutima ku busa ntabwo mba nkeneye no kubimenya rero mama barakubwiye ngo ubiki ngo mbari inyama ukabigira gute wowe ukora ibyo urakora amahano bireke ntabwo imana wowe izaguha ijuru wafashe umugabo ukamugira inganzwa n'ubundi bibiliya iravuga ngo umugabo w'inganzwa nta bwami bw'ijuru afite kubera ko ubuze umugabo ijuru wakiyobyabwenge kuki ubuze umugabo wawe ijuru kubera iki uragiye uramuhunitse aba yagacuramo ngo mu bandi bagabo ari gusinzira uramubwiye mbese aya makariso yego mabusha weho utumye umugabo ntabwo akiswe umugabo noneho ari no munsi y'umugore kuko umugore ari mu nama ntasinzira ariko usinzirije umugabo mu nama mu bandi bagabo utumye umugabo imana ivuze ati wowe nta juru wawe no kuko uri inganzwa byanditse mu gitabo muri bibiliya nta mugabo w'inganzwa uzabona ubwami bw'ijuru urikunyumva ho kugira ngo ujye muri ibyo nshuti yanjye ho kugira ngo ujye muri ibyo genda ushake amababi y'ipamba genda ukora iki genda ushake amababi y'ipamba uyoge
shuti yanjye uyoge uvuge ibindi kukubwira uvuge ibyo ukeneye ko umugabo wagukorera umuvuge urukundo ukeneye urukundo umugabo wagukunda bwana atakupenda akutiye kuriziba sime kweli we njo bibi we njo ndutoka kwa hiru bavu hii weho gufata umugabo utangira umugabo uri bitarika kenshi na kenshi abapfumu babahereze n'ibintu bitabaho weho urukunyumva uhaye umugabo w'inzaratsi inshuro zinga ntago yagutaye weho urukunyumva umugabo w'umwe inzaratsi inshuro zinga ntago ukubita ntimushwana ubikorera iki kangubwiza ukuri nimba umugabo ugerageje bikanga n'ibindi kukubwira wabikora ukabona nibikunze ariko ibi ndi kukubwira nshuti yanjye nubona amababi y'iki y'ipamba ntabwo ari ukugerageza kuko amababi y'ipamba ararema nshuti yanjye ararema ibitari bihari abantu bari kugerageza ibyo ndi kuvuga bari kunyumva neza abantu babikoze neza nkuko mbivuga bikagira icyo bibamarira bo bari kunyumva neza ntabwo ndi kuvunika mu matwi yabo biri kwinjira neza genda ushaka amababi y'ipamba harimo imbaraga z'Imana harimo ubuhanga bw'Imana kumva harimo ikintu ari amababi y'ipamba agutera igikundiro muvandi waba udafite umugabo waba ufite umugabo waba utamufite ukabona ayo mababi y'ipamba nshuti yanjye kukaza uvuga ijambo umva upfa koga ari amababi y'ipamba inshuti ntabwo ubona aho zishira gusa ngiye nanga inshuti kuko inshuti nyinshi aba arimo abagambanyi ntabwo ngo n'inshuti nyinshi kubera iki uko ngize inshuti nyinshi niko ndi kukwiza ibibazo niko nteye nkunda abantu muri rusange ntabwo ushobora gusanga umuntu bari kumukubita ngo numve nezerewe oya ndababara sinkunda abantu bababaza abandi sinkunda abantu b'abagome ariko sinkunda inshuti nyinshi ntabwo nzikunda kuko zintera ibibazo wowe kubera ko wowe uba wumva mwakundana nta bibazo ukeneye ariko iwe akakubera umwana mubi akakugirira ishyari akatangira kukugambanira umubwira ijambo karyumva hariya kandi jyewe principe ngira ngiye nkubwira ijambo uragira rivuze ntabwo nagaruka kubaza kubera icyo rivuze nanjye ryananiye kuri bika ndari kubwira nawe urarivuga gusa ndakugaya kuko nakubikije ibanga ryanjye urarivuga ariko ntago nagaruka ngo kubera iki mita karasa ahantu ngushira kuko nturi umwizerwa uravuga vuga gusa ayo mababi y'ipamba abantu bakunda inshuti nyinshi kugira inshuti nk'ibyatsi noneho mu kazi akazi umva baba ndi bakurwanya muhitamo inshuti bose Imana uzi ibintu ukora muhita mu bishuti noneho rero wowe ushaka kuyobora nawe iyo woze amababi y'ipamba sinzi nimba uri kunyumva ukavuga ndashaka kuyobora ibyo uvuga nibyo bikubaho nuvuga ngo ndashaka kuba umujaridiniye nuvuga ngo uri koguriya muti ndashaka kuba umujaridiniye mana mfasha mbe umujaridiniye bucya mu gitondo baguhamagarira akazi k'ubujaridiniye ati runaka rwose turagukeneye hano habonetse akazi k'ubujaridiniye niko bimeze nimba ushaka kuyobora vuga mungu anakwambia ukinilomba samaki ndakupa samaki siwezi kupa nyoka nusaba ifi nzaguha ifi nusaba umugati nzaguha umugati ntabwo wansaba ifi nguhe inzoka ntabwo wansaba umugati nguhe ibuye si biri muri bibiliya yesu abivuga okay mwebwe rero
vuga gerageza uvuye ibyo ushaka ko imana iguha kubera ko imbaraga yaremanye biriya bintu iyo uvuze birarema ntabwo unyumva ibyo uvuze nibyo bikubaho nutongera kubera ko imbaraga zirimo zigira contact n'ururimi rwawe nibyo iyumvira byawe nibyo wavuze ijambo risohotse kubera ibyo byose bifite imbaraga uravuze bihita biba ntabwo uri kunyumva uravuze bihise biba ariko tinyuka ibintu imana yafatiye umwanya ati nihabeho ibiti bibaho nihabeho ibyatsi kandi hakaba ibyatsi bitandukanye ibiti bitandukanye bifite umumaro buri kintu kuvuga ngo ibiriya biti byose bifite amabanga imbere y'imana ugize amahirwe rero akamenya ngo amabanga arimo imbaraga zirimo tumikisha kuna zambi mtoto wa mama tumikisha wakugira usufure ku isi ukose mbingu ukose na dunia sasa weye ukose na kwa shetani tumikisha ubeho neza mujye mubaho uvuga uti ubu none kuko ndiho reka nezerwe weya kuneze gukora ibyaha reka nezerwe nimba imana ugize amahirwe ukamenya ngo kiriya giti gishobora gutuma ubona akazi keza uyobora abandi why not tugomba kubikora tumikisha uyobora abantu poke franga famiye yako pandi ipandi ninde wanga kuyobora njye ariko ntabwo mbikunda kuyobora ntabwo mbikunda kubera ko kuyobora bagukubita inshingano nyinshi ugasanga n'ibindi wagakombye gukora ntabwo ngiye kubera ko nkunda gukora ibintu byinshi umpaye rero umuzigo ngo yobora abari abantu mpemukiye pe nshobora no kukubwira ati mubyihore kuko njyewe nifitiye byinshi cyane kuko kuyobora bisaba ni nko kukuzirika ku katsi ati yobora zino ntama nyine uba uri umushumba nimba udahari urasanga intama zagurutse iriya iki wowe rero uvukanye ushake bakuyobora magurupe sange ogengira a positif abafite rero za o barapenda muyobozi sana ubona bina barimo mbese barwanira ubuyobozi bakubitana imitwe wende tumikisha mayani ya pamba tayobora batu bayobore baragukunze apana ibintu byo gufifita bagukunze bagukunze cyane amababi y'ipamba akora ibitangaza amababi y'ipamba wa muntu ufite inyenyeri yazimye batwaye inyenyeri inyenyeri yawe yarazimye sinzi ubyo nabigusobanura ngo ubyumve ubayeho ku isi uracuruje inyatsi ugeze aha cywa uri kubona mbere uko wari uriho wari ufite amashaba imigisha imigisha yawe wa niyo nyenyeri baba bakaba imigisha wari ufite ukabona wa yarazimye inyenyeri yawe yarazimye cyangwa barayikwibye hari n'igihe bayiba bakayikoresha hari umuntu ugenda ku isi afite nk'imigisha y'abantu batanu ukabona yabaye umukire kubera ko ari gukoresha inyenyeri z'abandi icyo akozeho hano kikaza akozeho hano kikaza hano yaza hano kikaza kubera iki za nyenyeri zitandukanye z'abantu yibye ziri kumukorera umuti wowe rero uri gukora ibintu ukabona haufanyikiwe wende genda ujye gushakisha amababi y'ipamba uyoge mon cher iryo rimwe kabiri rimwe ryonyine udafite unabona amafanyikiwe roho inatulia unazabona ibintu byose biko nenda muzuri ibintu byose bikugenda neza stress zinaisha unora none se muvandi uzaba abantu bose batagukunda akazi uzakabona gute ni ukuvuga ngo izo nshuti havamo n'abaguhamagarira akazi bose byose birazira rimwe wowe ucuruza uracuruza yenda n'ibiryo ufite amaresitora ufite yenda hoteli ufite iki ufite ahantu ucururiza mva oga amababi y'iki y'ipamba abakiriya bose baraguhumurirwa bakaza aho ngaho ukorera noneho nimba ufite bizinesi yawe oga amababi y'ipamba ugende ujye gufata twa duti nakubwiye
dushire mu bicuruzwa byawe wiceceke. Batu batayara kwako bazuzura iwawe, abandi bo ku ruhande uyu muntu agira imiti ibiki weye uri jua bobo ni injiji bari mu mwijima uri jua icyatuma unezerwa imana nago yakuremye kugira ngo ubabare kone maganye ubinyira maganye wese maganye jua nini ubera iki maganye imana yarabikemuye bitubite ibintu yara ku dunia ibintu byose byuzuye ku isi byatuma uri wishimye. Genda ubikoreshe shuti yanjye abantu bakwanga iki ibiti unapita hapo ona bakuvumira kugahera mayani ya pamba ina dawa kubwa ni umuti ukomeye cyane genda ukoreshe papa utaona amafanyikio bitu bite bitashanje tangira uvuga ati none se uziko narimfuye narindi bari banshize mu icupa ntabwo narindi ku isi urahita wumva ko usubiye ku isi noneho sibyo ndumva nakubwiye akamaro k'iki kipamba ubwo rero randevu ni ugushaka ipamba unasafisha kila kitu kyote cya mwili yako nyoti na waka unasema niko ku dunia mara hiyo urakoze rero kuva video yanjye ninawa nziza na masomo meza ubikoreshe seriously biragufasha sibyo nshuti yanjye nkeneye ko mumererwa neza nkeneye ko amahoro y'Imana abasendereho imbaraga zayo muzibone imbaraga z'Imana zibinjire no mu misokoro mu menye neza y'Imana sibyo murakoze cyane kumva video n'amasomo meza Imana iwamugisha.